Urumva ngo tumeze neza, ni ubwa mbere amahoro yuzuye. Nubwo tugiye kubaha amafaranga, urabona ko abafana twese twaje, urabona ko tumeze neza. Arakurusha imyuka. Reka reka. Yego. Aha nabumvishe. Sasa rero ikipe yawe yageze ku Mureyo uryo mureyo nuko beta umugore akahukana kajye kumureba ahora rikebando maze mu byakora byose baharanira ko bebura mu muryango ngo twangareyo n'abafana bayo, urabona ko Oya, ndimo ndabibona. Tumeze neza abafana. Aha Rayon yageze kuri stade, abakinnyi bahageze n'abafana bahageze. Bahageze. N'abo bakinnyi ba APR bahageze, namwe abafana Bahageze, tumeze mwahageze. neza muvandimwe. Umureyo, urabona ko umureyo ayoboye urutonde rwa shampiyona, urabona ko anakurusha imyuka. Uramutsinda binga? Amafaranga turayamuha, ariko amanota turayatahana. Amafaranga bayabonye. Batwita ba kimaranzara. Amafaranga twayabahaye, nibagende bahemba abakinnyi n'ikibuga cyose, bavandimwe ko Unganira umpuza ute n'umuntu urya inkoko zitungwa icyumweru kimwe n'inkoko y'inyarwanda? Waba urya inkoko z'inkorano ukabura gucanganyikirwa imbere ya gorira, waba urya inkoko z'inkorano ukabura kwandika amabaruwa buri munsi. Amagambo, ni Urasaba imbabazi ngo udahura n'umupolisi ukora ikosa amezi 6. Ntabwo Wowe ukora ikosa umwaka bikumariye iki? Ntabwo twakinnye. Ntabwo mukwiye kwitwa ingabo z'igihugu. Twarakinnye, Toka twarakinnye. toka. Ndamukubita tatu. Uramukubita bitatu? Tatu. Barabikopa. Ka Mamadou na Mamadou Sy. Urakoze. Reka nkore ikibazo kimwe. Rutahizamu wacu afite ibitego bingahe? Ninde? Afite ibitego 6. Bamwita nde? Four nganye. Nta gitego afite. Umva. Umunota wa gatanu Ibyo nkubwira ngewe ni nka Fredi nawe umureye umwana w'imuhanga. Reka, Papa, reka, reka, nta reka. kintu mufite. Ubwo n'urucabana. Murabunze imbehe mu bakia. N'urucabana. Murabunze imbehe mu bakazana. Nambwe iryo sima, nambwe iryo sima. Mufite iki? Nambwe iryo sima. Mufite iki uyu munsi? Dore hano haje undi mureyo. Reba uyu mureyo we, reba uyu mureyo. Cuma wa cuma. Wa John Paul. Cuma wa cuma. Cuma wa cuma. Cuma wa cuma. Aye. Aha ndabaramutsa mu izina ry'Imana, Data na mbifuriza Mwana. intsinzi ya Rayon Sport, ibitego 2-0, turabitsinda APR. Umva, naraye nanabirose. Mzee. Ku izina ry'Imana, urabona ukuntu ngana ubu ngubu, niyemeje gutsinda APR uyu munsi, ngongera nkarongora undi mugore. Oya se, oya. Ndagasambaye igikona. Yabaye nk'ayo. Ndagakubita umutwe. Mutera akamurarira udusya. Byemveni, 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 byemveni. Ibyemveni. Siporo, byemveni. Ibyemveni. Rusamukota, rusamutwezerera, muza keire, byemveni. Yalalalala. Amakuru ndabakunda we. Nawe ateka ako kawe, ako kawe. Umva aka kanjye rero kitwa Kawe ndi kumva ariko kiganje muri stade. Yazi ndi ku murongo, karapfuye. Ntago kavuga. Kapfuye ku Ntacyo murongo. bitwaye. Ubutumwa ngiye guha APR ni bumwe: kipe nayihaye umwanya, nyiha isahani iriho ibiryo, inkoko n'ifi bitetse neza, bitabiri biriya by'ishyorongi by'ibikorano. Mbaye ibiryo biri original, barangije babikubita umugeri. Mbaye intebe y'ubwami ngo bayicaremo, bayisiga ibyondo. Urumva, barangije bajya gushudikana Farawo, nicyo kintu cyanteye agahinda mu buzima. Baryama imbere y'umwami Farawo, bakubita ibiboko 9 ku kibuno, baramurahira bati: "Nyakubahwa Farawo, ntabwo tuzongera gukora ikosa ryo kurenga amajonjora y'ibanze kuko nta gatuza dufite." Mwisanzuye hano nazanye undi, bavuze ati hape tibarayitsinda. Nitwa bazi ry'icaka karimenya mbitesi agasaba. Uje wariye? Nariye, nananyweye. Kaburembo meze gute? Nawe uri hano, wewe wariye se? Kandi we nta n'umupira wambaye, urabona inda. Urya witwa inde? B1 Gin. Hey, iyo ngiyo ni ikipe. Okay. Njyewe nitwa bazi ry'ikirata kabi karimenya. Aba bareyo hano barabizi, nabo baje mu rugo. Aha ni mu rugo iwacu. Babaze. Oya, ntabwo nkumbuye kwikubita hasi, ni agahinda. Niyo mpamvu wowe utaje uyambaye, wemeye kuza wambaye ubusa. Dore nitwa bazi ry'ikirere. Za nimero wazishyize, za nimero wazishyize? Ziri hehe? Nimero ntabwo nayishyira, nashyizeho ikirango. Ibyo urya Nimero barabizi, dore ni umuntu inkoko umutima. z'inkorano. Gira message ugenera abari. Ayabareyo hariya ni mu rugo, hano ni mu rugo, barabizi. Bibuke Manzi Thierry yari ahari, urumva Byiringiro Rage, bibuke ejo bundi n'ubundi twagarutse aha rero ntirahatsindira. Rusheshangoga hano yarabamennye, barabizi. N'ubundi rero reka babone undi, urumva baraje babakubite. Dore uyu aba ntibaherukaga kuri stade, baje kubera ibikorwa muzehe yahashye. Reka nze naje tubonane, ni ibitego 2 hano ndabimenye. Murare dusoza. Murare, buryo umureyo nukubita umugore akawukana ntajye kumure. Nayo ndayirya, nayo ndayirya. Bingahe? N'ibitego 2 hano irabimenye. Shimire, ngushimire. Nshimira njyari twabazi ngice akabi karimenya imbwa n'iryo umushumba, nayo ndayirya. Cya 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 cya. Sawa sawa, cyane twabazimbye icyoka bikaba. Abareyo namwe mbashimira akamurari ka nyuma twijya ajya ajya ajya. Niko nawe kutigi tubaye iki? Niko nawe kutigi tubaye iki? Nicanga irange muvugana guturuka muri APR. Kwiyumva gute? Iyi match iraba easy kuri njye. Urayikubita bingahe rero? Ntabwo binteye match ni 2-1. Uri kumva umufana wa APR ukuntu canga irangi ukuntu arimo arakubwira ataragukubita 2-1. Wenda abona wazanye n'igikombe uramukubita bingahe? Mbabarira, reka mbanze nkwibwire, nitwa BAVK Papa Leo Jonathan Rafede Sivute ku kana kanaho muri kunzwe na bose de Carmo umureye kwe Ajya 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 ajya. N'umweru ikipe mane nereo Visit Rwanda idini gatuka ishyaka FPR President Kagame. Njyewe nka Papa Leo njyewe ngiye kwakira APR mfite amanota 29. Ubu nguyu ni umukino w'ikirare ngiye gukina nawe, ngiye ngomba kumutsinda nkamwereka ko ndi hejuru ye kandi naje niteguye. Uyu nguyu urabona ubonye muri minsi match zihari urabona nabitego umwataka wanjye arabarusha ibitego, arabarusha Paul Nganyi, hari uwo bita Adama Bagayogo, hari uwo bita Keve Muhire, ubara bose urumva ibitego ngewe mfite ndakeka afite ibitego hagati ya 19 aho ngaho. APR ntabwo yantera ubwoba bro. Canga irangi barimo barakurusha umwuka. Muvandimwe, twe tuba turi ready. Bafite attaque ya mbere tukagira defense ya mbere, kandi kugira ngo ujye utsinda ibitego ubanza guca kuri defense. Niyo mpamvu nakubwiye ndayikubita avec moi. Iyi nkoni imwe ihita isohora. Uramusubiza i Nyanza? Bikomeye cyane, ni mu cyaro ndayisubiza, ariko baje mu ijoro bagomba gusubira none mu ijoro. Ubundi bavuga yuko iyi kipe itwaye igikombe idefanda neza n'ifite attaque itsinda. Mfite attaque itsinda, bafite ngo uradefanda uradefanda ibyo nagwati umva ndagutsinda. Ntabwo bagikopa. Paul Ngani umunyasenegali, Igikombe hari umunyezamu ufite hariya, hari umunyezamu ufite Kadimu Diyaye, wamubonye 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 ni umunyasenegali. Umva nkubwire bro, ndagutsinda n'ubundi ngomba kugutsinda. Igikombe ntibagikopa. Umva nkubwire, nagutwaye Super Cup ibitego 3 Akiguze muri Kenkayori. kubara icyamahoro. Murenge yateze amaboko umuha ibikomo bye. Banyita BAVK Papa Leo Jonathan Namba uno. Kana kana humura ikutwe bose de Calmo umureke bose Kongo icyaro n'umweru ikipe y'Imana Visit Rwanda idini ni gaturika ishyaka Inzoga Canga irangi canga irangi nkushimire nkushimire. Chuma wa chuma. Chuma wa chuma. Aye aye. Aha. Ndabaramutsa mu izina ry'Imana, mbifuriza intsinzi ya Rayon Sport, ibitego 2-0, turabitsinda APR, umva naraye nanabirose. Ku izina ry'Imana, urabona ukuntu ngana ubu ngubu. Niyemeje gutsinda APR uyu munsi ngongera nkarongora undi mugore. Oya se oya oya. Ndagasambaye igikona. Yabaye nk'ayo. Ndagakubita umutwe. Mutera akamurari rero dusa. Byemveni byemveni. Byemveni byemveni byemveni. Ibyemveni. Siporo byemveni. Ibyemveni. Rusamukota, rusamutwezerera muza keyire byemveni. Yalalala. Amakuru ndabakunda we. Nawe ateka ako kawe ako kawe. Umva aka kanjye rero kawe ndikumva ariko kiganje muri stade. Yazi ndi ku murongo. Karapfuye. Nako kavuga. Kapfuye ku murongo. Bitwaye. Ubutumwa ngiye guha APR ni bumwe. Kipe nayihaye umwanya nyiha isahani iriho ibiryo. Inkoko n'ifi.